nitwa Assistant Inspector Police Penny na Cyarimpa nuko akazi kanjye ndagakunda. Waba warigeze wibaza impamvu se moto za polisi zikunze kuba zikomeye, zifite umuvuduko mwinshi kandi ari nini cyane mu bugari, zigaragara ahantu hariho hose harabaye ikibazo cyangwa se isiganwa cyangwa ahandi hose hahurira abakomeye? Moto imwe gusa ishobora gusimbura imodoka nini mu muhanda ikagera aho abandi batagera. Ariko se ni iki gituma izi moto ziba intwari ikomeye mu kazi ka polisi? Nyemerera nje nawe dutemberane by'umwihariko moto za polisi zidasanzwe ziri kwifashishwa mu marushanwa y'amagare muri iki gihe. Ni ibimoto by'ibikoko, ni ibimoto byisa kuko nta bindi bisa. Reka mbasuzukane mbifuriza ibihe byiza mukomeje kurikira Wakanda official. Reka duhereze abakunzi bacu bari muri diaspora bose tubahaye ikaze aho uri muri hose. Rero mwumve ko muhaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nkuko rero mwari mumaze kubyumva cyangwa se uburyo introduction yari bivuga, tugiye kurebera hamwe izi moto z'ibikoko za polisi. Ubundi mu busanzwe izi moto zitwa BMW R1200 R8 Police Version. Mwene izi moto zizwi cyane mu bihugu byinshi byihariye, zikunzwe cyane gukoreshwa n'inzego z'umutekano z'i Burayi, Amerika, Australia ndetse n'u Rwanda nyine. Gusa hari n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Gusa icyo wamenya nuko izi moto zifite engine y'1170 SS boxer weight cyangwa se cylinder ebyiri. Ibya biporo biba biri ku ruhande biriya binini cyane. Birumvikana aya mabox ashobora kujyamo ibintu byinshi. By'umwihariko nka polisi murabyumva ntabwo baburamo intwaro. Bashobora gushyiramo lisansi cyangwa ugashyiramo n'utundi dukoresho dushobora kwifashishwa ukora moto mu gihe agize ikibazo. Tekereza ko ifite horsepower 110 ikagira umuvuduko urenga kilometero 200 hafi ku isaha. Tekereza ko ishobora kwipima ibiro bigera muri ikaba iremereye ariko ifite balance nziza. Ifite transmission ya 6 speed gearbox. Tekereza ko ishobora gufata litiro 25 bidasabye kongera gusubira kuri station ari hose ngongera ispa. Iyi moto rero ikoreshwa na traffic patrol mu gucunga umutekano mu muhanda cyangwa se escort igwerekeza abayobozi cyangwa ibinyabiziga bikomeye. Rapid response kugera ahabereye icyaha cyangwa se gukurikirana ibyaha bigiye bitandukanye. Nyine iyi moto dore ko nayo ibikora bigiye bitandukanye. Hari event and races nk'amasiganwa y'amagare nyine, by'umwihariko nkanga ari kwera mu Rwanda. Rero mwazibonye ni moto zakomeje kuvugisha benshi, by'umwihariko n'abanyaburayi bazibonye abitiye ubwinshi bwazo zirabatangaza cyane. Ni moto z'ibikoko kuko zirisa nta bindi bisa. Ni moto ubona ihagaze neza cyane, ubona irimo cyane ku buryo utekereza kubitwika tukavuga ati yo nta nubwo ishobora kugwa bitewe n'uburyo imeze. Iyi moto rero ifite amatara y'ubururu n'umutuku, haba amatara nyine yo gutabaza se, ikagira n'amajwi aburira bari gukoreshwa mu muhanda. Buri bifite radio nuko mwumva sound bifite cyane, bawumva nyine bari gukomyinikana cyane. Ifite protective windshield cyangwa se igikonoshwa kinini kibangikira umuyaga, urumva kugira ngo ifate stability mu muhanda, ibone ipine ryashinze neza nta kibazo. Ikagira na storage boxes, agasanduku gato ko mu mpande cyangwa se turatuboro twatangiye tuvuga ayo kubikamo ibikoresho bigiye bitandukanye. Hano rero bishobora guhinduka rero bitewe n'ibyo ushaka kubikamo. Hari ababikamo ibishobora kwifashishwa wenda mu gihe habaye ikibazo moto, cyangwa se ibishobora kwitabaza ku butabazi bw'ibanze. Haba imiti se, ishobora no kujyana imiti by the way, n'imiti birashoboka. Ikagira high visibility paint cyangwa se marking. Ikagira ikoranabuhanga ryo kwitandukanya n'izindi moto zisanzwe. Nkuko mubibona ntabwo isanzwe nka ziriya moto mubona za Yamaha cyangwa se ziriya zirwana mu marushanwa se cyangwa ahandi. Izi moto rwose zirisa nta bindi bisa rwose. Ni moto ikomeye, iramba kandi ifite agility cyangwa se ishobora kwihuta no guhinduka mu muhanda muto kurusha imodoka, kuko ushobora no gucana hafunganye aho imodoka itaca. Ibi ni bimwe byiza rero bigiye abiranga iyi moto byatumye polisi rero ihitamo kuyihitamo. Iyi modoka rero ifite stability yo kugendera mu muvuduko mwinshi igihe bayisatire cyangwa se baherekeza abantu bakomakomeye. Murayibuka ko iyi moto igena ahantu hakomeye cyane cyangwa se ahantu hari abakomeye hano mu isi cyangwa se hari amasiganwa.
ariko akenshi ikunzwe kugenda imbere y'izindi cyangwa se imbere y'izindi binyabiziga, iburira abantu begere hirya bajye mu mpande. Mugiye mubibona ahantu wenda hagiye kubera ibirori cyangwa se n'amarushanwa ya Tour du Rwanda mwarayibonye, cyangwa se ni World Tour nayo yagarutsweho cyane. Hari ibihugu rero biyikoresha cyane izi moto za MW home country. Aha twavuga rero nk'Ubudage. Ubudage buriya ni kimwe mu bihugu rero bifite izi moto nyinshi cyane ziyikoresha. Ubufaransa, haba Espagne, Amerika, Australia, New Zealand. Izi moto rero ziza ibi bihugu rero biza ku mwanya w'imbere cyane mu zikoresha mwene izi moto. Tutibagiwe nanone u Rwanda, nk'uko mwazibonye mu Rwanda izi moto nazo ni nyinshi cyane, ni nyinshi. Mwagiye mubibona mu gikombe, mu gihe shampiyona y'isi yari igiye gutangira, mwabonye ko zari nyinshi cyane, aho zavugishije abantu benshi ku itangazamakuru, aho bazirebaga bakabona zitari gushira rwose. Iyi moto rero ikaba yihutanwa cyane, ikaba ifite umuvuduko udasanzwe kurenza imodoka zindi nyine zishobora kwifashishwa ahantu wenda haba habaye ikibazo se, cyangwa se muri police station, cyangwa ahandi hose haba habaye ikibazo, cyangwa mu marushanwa. Ubundi umumaro munini w'izi moto nyine nk'uko mwagiye mubibona tugendeye kuri irushanwa rya shampiyona riri kubera mu Rwanda ry'isi, rifite uruhare runini cyane kuko ni nayo biri kugendaho umukameramani umwe. Murabizi iyo shampiyona y'isi iri kuba haba hari abakameramani benshi bagenda bafata side. Mugiye mubibona ko mwene ibi bimoto ari byo bihetse abakameramani se, ndetse n'abanyamakuru. Bikunze no gutanga serivisi ku bandi bantu wenda bari mu irushanwa. Ushobora wenda kuba imodoka yawe yapfuye se cyangwa iki, ikaba yagusapotinga, cyangwa se igare ryawe ryapfuye ikaba yanagushyiramo wenda mu gihe imodoka itari kure cyane, ko ari biri no kugendana buriya n'utwaye igare mu marushanwa. Mugiye mubibona ko baba bateganye neza cyane, baba bateganye rero inakurikirana amakuru, kuko twatangiye tubivuga. Iba ifite radiyo rero ibasha gukominikana n'izindi cyangwa se n'abandi bakomakomeye rero, bitewe n'aho abantu bahuje, ibitanga amakuru ya raporo ivuga uko ahandi hameze, cyangwa se inzira bagiye gucamo kugira ngo basobanukirwe neza. Niba bagiye guca ibumoso bakamenya ati na ya indi iramenya ko baciye ibumoso, cyangwa se bakamubwira ati ufite plaque ini cyangwa se nomero ini ugomba gucanga. Ni moto nyinshi rero byaba bisaba n'amakoding, gukoresha coding. Ababa mu bazi igisirikare barabizi coding ko arizo bakoresha cyane kugira ngo babashe kubitandukanya. Yego, ni moto rero zakomeje kuvugisha benshi hano rero ku mbuga nkoranyambaga, haba abanyamahanga bari baje nyine mu Rwanda, cyangwa se n'abandi bose bakurikirana bya hafi itangazamakuru. Mwagiye mubibona rero ko zagiye zisirikira cyane, ndetse zikagenda zinatangwaho n'ibitekerezo byinshi, avuga ati u Rwanda ni bimwe mu bihugu bikomeye cyane bifite mwene izi moto zifite umuvuduko udasanzwe kandi zifite tekinoloji ihambaye. Ibiganiro byacu rero byo nakagaruka, ibuka rero gukanda like, ukande subscribe, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo byose byiza rero birano bitazajya bigucika. Nge nitse DJ Wakanda Famous, ndabashimiye.